abasaserdoti bihaye Imana bakristu bavandimwe ba diyosezi ya Kabgayi n'abandi mwese mushobora kutwumva ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Nifuje kubagezaho ubutumwa bwo gutangiza iki gisibo 2021 tugiye gukora mu gihe tubangamiwe na COVID-19. Twinjiye mu gihe cy'igisibo twidegura icyumweru gitagatifu na Pasika ya Nyagasani, aho twibuka urupfu n'izuka bya Yezu Kristo. Nahisemo ijambo ryashingirwaho ngo iyaba uyu munsi mwakundaga mukumva ijwi rye ntimunangire umutima wanyu. Zaburi 95 umurongo wa 7 kugeza ku wa 8. Twinjiye mu gihe rero gikomeye cya COVID, aho insengero zacu zifunze kandi naho zafungurwa ntihazaburamo amabwiriza agamije ubwirinzi akunze kubangamira kenshi imikorere yacu twitegura igihe cya Pasika uko tubimenyereye. Tugomba kwiga rero uburyo buhuje n'ibishoboka kandi nta kwiheza mu mushyikirano wacu n'Imana ngo nuko kiliziya zifunze. Ntuzategereze ko kiliziya zifungurwa ngo ubone gukora igisibo no kwitegura Pasika. Mwibuke ya mirimo itatu y'ingenzi y'igisibo Yezu Kristo atubwira mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 2 kugeza ku 18. Ivanjiri ishamwa ku munsi w'ivu, gusenga, gusiba no gufasha abakene. Ibi kandi uko ari bitatu bikajyana n'umwete wo kugarukira Imana mu kwicuza ibyaha byacu byajyanye Yezu ku musaraba. Iyaba uyu munsi mwakundaga mukumva ijwi rye ntimunangire umutima wanyu. Bakristu bavandimwe, mu myemerere yacu ya Gikristu hari inzego eshatu zuzuzanya zidafungwa n'amategeko kandi ntizivogerwe na COVID-19 mu byemezo bayifatira. Ahambere ni umutima wawe. Umutima wawe ni wo ngoro nkuru umuntu wese wemera ahuriramo n'Imana. Hari kandi urugo rw'abashakanye, umugabo, umugore n'abana. Imana mudahurira mutima wawe nk'ingoro nkuru yawe, ntimuhurire iwawe mu rugo nk'abashakanye n'urubyaro rwanyu, naho mwajya mu nsengero kenshi nta buhahiro bw'ingabire z'Imana muba mwitwaje. Ni nko kujya kuvomera mu rutete. Aha gatatu haza kungana ho hombi ni uguhura na padiri nk'umugabuzi w'ingabire z'Imana muri kiliziya. Ubundi padiri twahuriraga mu kiliziya, ariko n'ubu padiri arahari umushatse aramubona. N'iyi nsengero zifunze padiri araboneka umushatse amugeraho. Nawe kandi iyo ahagurutse agiye kureba umukristo umukeneye aramubona. Gufunga inzu insengero bigamije ubwirinzi bwa COVID bwakagombye gutuma ziriya nzego uko ari eshatu zikora neza kandi cyane mu kuziba icyuho cyo kudahura n'abandi ngo musingize Imana mu nsengero zacu. Insengero zacu dukunda kandi twubaha nifuza ko zakingurwa, ariko nkanemera ihame ryo kwirinda COVID-19 no kwirinda mugenzi wawe. Ni itegeko rikuru ry'urukundo. Ndagira ngo mbibutse muri Bibiliya Ntagatifu igihe Abayisiraheli bajyanwaga bunyago i Babiloni bakajya kure y'ingoro y'Imana i Yeruzalemu kandi badashobora kujya mu ngoro z'abanyamahanga basengeragamo ibigirwamana. Ntibibagiwe ingoro ntagatifu, ariko basingizaga Imana ku buryo buhuje n'ibihe barimo. Nicyo uyu muririmbyi wa Zaburi atubwira
agira ati: ku nkombe za Babiloni niho twicaye maze turarira iyo twibukaga Siyoni, ni ukuvuga ingoro y'Yeruzalemu. Mashami y'imizi baziba niho twamanikaga inanga zacu. Nibwo abari baratwigaruriye batubwiraga ngo tubabyinire akaririmbo k'iwacu. Twaririmba dute indirimbo y'Uhoraho mu gihugu cy'amahanga? Yeruzalemu ningira ubwo nkwibagirwa, indyo yanjye izumirane, n'ururimi rwanjye ruzumire mu gisenge cy'akanwa kanjye. Zaburi 137 umurongo wa mbere kugera ku wa gatandatu. Ntihazagira icyago na kimwe kikwibagiza Uhoraho. Indirimbo ze zihore ubudatuza mu kanwa kawe, aho waba uri hose n'uko waba uri kose. Igihe cya COVID-19 n'insengero zifunze, kuri bamwe bisa nk'aho Imana itakibaho, n'uwaba akiyibuka akumva iri kure ye. Ku bandi bagasizana n'ibakwe ryinshi begera insengero zabo ngo mbese zizakingurwa ryari. Kiliziya tuzi neza akamaro kazo, ni ingoro y'Imana mu bantu. Ariko Imana ntifungiyemo, iraho umuntu wese uyishaka ari mbere na mbere. Iri ku mutima wawe, iri mu rugo rwawe, irahurura na mugenzi wawe hose mukaramya Imana. Ngicyo igisibo twiteguye gukora. Uko byagenda kose tuzagikora dusenga, dusiba, ariko cyane cyane dusiba gukora icyaha, kandi tugoboka mugenzi wacu aho dukeneye hose, duhereye mu kubana neza n'abandi. Iyaba uyu munsi mwakundaga mukumva ijwi rye, ntimunangire umutima wanyu. Iyi zaburi nibe interuro y'isengesho ryacu tuzatangizanya iki gisibo. COVID-19 icishije make, insengero zacu zigafunguka, tuzijyemo twambaza Imana, cyangwa se ikomeje ubukana bwayo bikaba ngombwa ko insengero zikomeza gufungwa kubera ubwirinzi, mwicika intege. Nimushishikare dusenge, dusibe gukora ikibi, kandi dusabe ko iki cyorezo cyacika vuba. Yezu Kristu wigize umuntu akabana natwe, n'umumenyerane w'ingorane zacu, atuba hafi cyane cyane abatega amatwi ijambo rye. Igisibo uko ibihe bizaba biri kose tuzagikora. Ibi birasaba abasaserodoti bacu kubidufashamo bakoresha imbuga nkoranyambaga, radiyo na televiziyo, kandi aho abantu bashoboye guhurira mu bwirinzi tugaha ibanze ijambo ry'Imana. Ku byerekeye umunsi w'ivu, abapadiri bazategure ivu ryinshi barihe umugisha, barihe abakristu bazaza kurishaka bose, barijyane iwabo mu ngo, maze igihe cy'isengesho rya nimugoroba umwe mu babyeyi yarisige abari aho ngaho avuga ati: nimwicuze, mwemere inkuru nziza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Akabivuga arekurira akavuga cye ku mutwe cyangwa ku mubiri hashoboye kubona hose atagombye kumukoraho. Na padiri azaba ari ko abigenza kuwaza kubimusaba kuri paruwasi. Ibyo kandi ntibizaba ku munsi w'ivu gusa, ahubwo mu cyumweru cya mbere cy'igisibo, aho umuntu aboneye akanya cyangwa ivu rihawe umugisha rimugireyeho. Muzibuke abana bari ku mashuri, cyane cyane abitegura guhabwa ukaristiya ya mbere no gukomezwa. Iby'icyumweru gitagatifu n'umunsi wa pasika tuzabigarukaho dukurikije uko ibihe bizaba bimeze. Bakristu bavandimwe, ubukristu buradusaba gushira ubute, gutsinda uburangare no kudahora wifuza uko ibintu byagendaga igihe bidashoboka. Bishobora kugenda ukundi ntacyo utakaje mu myemerere yawe. Kumenya guhimba udushya tunoza iyogeza butumwa mu bwitange buhamye nibibe inshingano ku basaserodoti, kuko aho abantu bari buri wese agomba kubaho afite gushishoza
akareba icyafasha abandi mu iyogezabutumwa kandi atabangamiye ihame ry'ubwirinzi bwe bwite n'ubw'abandi. Mugire igisibo cyiza, ni ukuvuga igisibo kiguhuza n'Imana koko mu kwicuza uyigarukire. Nyagasani Yezu abane namwe. Bikorewe I Kabgayi ku wa 15 Gashyantare 2021. Smaragde Mbonyintege, umushumba wa Kabgayi. Ibyago bitugwira, bitwegereza Imana ikatwigarurira. Sinyibidutera ahubwo iremera, ikatubaho maze nayo ikabigira inkuyo biruta ibindi. Nukujya utumva ijwi ry'Imana iyo twishimye cyangwa twizihiwe, icyo gihe niho tuba twugarijwe. Oh, God.